Hello, murakaza neza kukiza pictures. Uyu munsi nabonye comment yingi muri kubona hanga umuntu amwe yambaza ukuntu umuntu ashaka guhisha abasubscribers be kuri YouTube. Mu rwego rwo kugira ngo musubize ndetse nabandi bantu bashaka kuzagira icyo kibazo, nashatse gukora video imusubiza ikibazo yarambajije cy'ukuntu umuntu ashobora guhisha abasubscribers. Ngiye kubimwereka byose haba kuri telefone cyangwa kuri computer. Tamwibutse ko nawe ugize ikibazo cyangwa se ufite ikibazo ushaka kumbaza nkagusubiza, nta kibazo, ndi hano kandi ndi hano kugira ngo nsubize ibibazo byose mufite. Kurikirana iyi video niba uri mushyashya hano ku butari gukora subscribe, kora subscribe. Niba kandi warayikoze, that's good, ibyo ni byiza cyane. Komeza usupporting video, kanda like, share, comment, umbaze n'ibindi bibazo byose byose ushaka kuba ufite. So reka tujye kuri computer rero nkwereke ukuntu ushobora guhisha abasubscribers bawe. Ntihagire igihe udashaka ko nta muntu ubona abasubscribers ufite, ni ibintu byoroshye, reka nkwereka ukuntu ubigenza. Urahita uza hano kuri YouTube, youtube.com. Niba email yawe ariyo iriho kuri profile, ugakanda kuri iyo channel, winjiramo nk'ibisanzwe nyine nk'uko winjira muri konti yawe, ya YouTube channel ukoresheje email. Ukajyaho ugakirika hano kuri iyo channel, ugahita uza hano kuri customize channel, ugahita uza hano, ubona hano kuri uru ruhande hano kuri setting. Ukimara kuza hano kuri setting, uhita uza hano kuri channel, ukaza hano kuri advanced settings, ukamanuka. Niba ushaka ko bagaragara uhituza ukakandaho, hahita aho hazaho vi. Iyo udashaka ko bagaragara ukanda hano ugakuraho, then ugakora save, ugahita ukora ugakora save. Iyo umaze gukora save ugasubiraho, abasubscribers bawe bahita bagaragara kuri YouTube channel. Iyo ushaka kubakuraho usanga hariho akamenyetso ka vi, ukagakuraho ugakora save. Ni uko nguko babikora kuri computer. Igihe ukoresheje computer nta kundi wabikora, ni kuriya. Noneho mu gihe ukoresheje telefone, reka nayo nyikoreshe ubirebe kuri telefone. Naho ni ibintu byoroshye, uhita uza hano kuri YouTube, ugakanda hano ukajya kuri iyo channel. Urahita ubibona ko hano abasubscribers igihe ushaka ko baba private cyangwa se igihe udashaka ko baba private. Hano ho kuri telefone ni ibintu byoroshye, bihita byisevinga, ntabwo ari nko kuri computer bigusaba gukora save, ariko ahangaho bihita byisevinga. Then ukabura birangije, wabishaka ukajya kureba ko bitagaragara. Ikibazo wari wambajije mbashije kukigusubiza, wowe wari wakoze comment umbaza ukuntu ushobora guhisha abasubscribers bawe kugira ngo ntihagire umuntu ubabona kuri YouTube channel yawe. Nagira ngo mbabwire n'undi uwo ari we wese ufite ikibazo, akaba afite ikibazo ashaka kumbaza, haba kuri Instagram yanjye, link iri hasi ya Instagram yanjye, ushobora kumbaza ikibazo icyo cyose, cyangwa se ugakora comment kuri YouTube kuri video zose mba nakoze. Ndagira ngo nkwibutse utari wakora subscribe, kora subscribe, kandi niba warayikoze dure kuri video ikurikira.